turagushishikariza gukora kuri subscribe, kuko gukora kuri subscribe ni inkunga ikomeye cyane. Turabashimiye. Ubonanye nanyage yoza kuba n'umuntu waje gukora cyangwa waje gukora cyangwa yewe ubundi uwo wakuba wazi usenda nk'uwapfunze hari muri aho ariko hari noze n'uri kutureba ntabwo tureba se sawa ariko mubaze yewe njye wamagara se enda mubaze ibyo byamwe by'abasinzi enda mubaze mwasaze mwabuze amuta ubwenge reka enda mubaze kasha reka mbanza nishyirira akantu wo kabyarawe do meze na enda mubaze ariko hakugura mbaze ikishaho mbaraga ngwino mbwira ese ndagusanga nyegera ndashonje mwana ndishonje mbabarira reka mbanze njye kwira bene nkamwerega mo muhamagara n'umuntu nta n'ikintu kizima mamu ese ugiye kumbaza ibyo ngibyo ka haruguru se akanyama inyama ndavuga akanyamada uraho rero uri muroza ngo ukeneye zarabuze inyama zabuze inyama se zaburiye inyama inyama haruguru se ari umwana uhasize se mbaze nkubaze ubuse si ubwa mbere usanze nje hano muri iyi gobyoriya ese umuntu nkajya nimwe kuza muri iyi gobyori ese warakene ese ubundi mbwira ikintu kizima ubundi nta nyama zihari nimba ari inyama ushaka ntazihari zaranabuze ubu ngubu mfite n'agahinda kenshi byatangiye ubu ngubu n'inzu z'abandi ubu ngubu aho nkorera barimo barambarira ubu ngiye kwishyura ahubwo se nzi yuko ushobora kumfasha ese hagarara neza hagarara wese amagahunda se shawe haruguru ufite inyama nta nyama ufite habe nama ndakubwiye ngo ubu baba bahanaguye do bagize nk'uko wafata ino ndo yawe kino gihuru cyawe ukagira ngo ugakataho kikavaho nta nyama afite bagakata icyaha bagakata icyo cyaha ese ngira igihuru do ese ibyo urya ubishyiraho muco ibyo urya ubishyira ako wambwiye ibintu bizima icyo nakubwiraga ubu ngubu ni mbere ya kugari byatari numva se mfite ingurube ese ashaka mbona nangiye gusinda ntaramba mfite ingurube ingurube mfite ingurube yes ikagirwa harya gira nimero yawe yaya ndayigira mfite ingurube none se ko nshaka ingurube shambaraga wo kabyara we mfite ingurube twicare duse nkaho twicara hano tuvugane neza hambirwa ndakureka ubwo we safi cara neza manuka wicare neza ntongeye kunyeganyega uri mu bisha arontuye hasi sende mubi yeee yanjye ari mbi nk'iyo mfite ingurube ariko ndashonje mfite ingurube ubu ndeba gutya ndashonje noneho ibibazo byanjye ubu ejo bundi nzishyura
ejo bundi mfite gahunda yo kwishyura inzu y'abantu kandi ubu ntabwo mperuka gukora ibyumweru bibaye bingahera 2 nabuze ingurube kandi ari byo nkubwira nti mfite ingurube ese wampaye imari shawe Nega ndayishaka njye cyaka ingurube rwose ubu ngubu ureba icyokezo kiranama abantu baraza bakanywera kwa wa mugore bakanywa inzoga bakagira gute ubu ngewe nkatahira aho ntibakirye iyo bashatse kurya akabenzi batumiza harya hepfo mu isante wafashije se shaka mfite ingurube ukagomye ukavuga amagambo menshi kuvuga idahiye we kuzi kuyifite wampaye gahunda tukajyana nkayibaga cyangwa nkaguha abakozi banjye bakayibaga ukanzanira inyama hari ikibazo mwana wa shambaraga mwana wa mama mva muco ariko ni mwana wa mama mva muco tiyemera mva muco ibintu by'ubugambo byinshi ntabwo sinjya mbukunda ahubwo iyi ngurube tubonane ryari jewe n'ubu n'ibiryo nagenda nkabigura nkakuramo nka 1 cyangwa 2 nashaka nkabimara naho agasahane ko nasiga ntagakora reba numva ufite ubukene ubundi uranyishyura ariko ufite amafaranga nkuzanira ingurube amafaranga urayafite amafaranga amafaranga ndayafite nimugoroba urabuhari njyewe ubu njye kukuzanira ingurube nyere nkuzanira ingurube nimugoroba nkuzanira ingurube n'abamara ntumbeshye oya ingurube ndayizana urayinzanira ingurube ndi buyizane mbanza ndebe icyo nshyiramo aka gafu kanjye meze nabi ariko nuhaguruka n'ubu kamanze nkuhagurutse wegenda kamanze nkuhagurutse igenda nta kibazo kamanze nkuhagurutse wakira ariko ntuwimpohotere ko ingurube ndayizana wagiye ingurube ndayizana reka mbabarira ntumbeshye ubwo njyewe ngiye gushaka icyo none se cyangwa genda ariko nibutse reka nkubwire reka nkwereke ibyoroshye ngo nkubwire ngo nkubwire mara atuma nsanga babimbaza reka nkubwire ese ubundi ko n'umuvuye ngo ufite inzara simperuka ngutekara none se ko nteko ubu ngubu nduteka ndabona nabuze ingurube ukaza nyine dore ingurube ndi buyitware bari buyizane kandi baze ntawashorera ingurube ku musozi bose babireba kandi ndanayitegera mavase mavase da bizize sindi inyangamugayo kandi basinda bakabura ubwenge oya aho ukura he nyine ntabwo nasinze ariko amafaranga arahari nyine mavase ndashaka vase ese ushaka amafaranga mavase amafaranga ndayafite nta kintu nafite wowe genda urumva uzanira ingurube amafaranga ndayafite we mavase avance nta kibazo genda uzana niba shaka vase oya genda kubita vase ngenda itangiza kuvuga byakunaniye urumva wanzana mavase oya genda umerere bitaro byonyine oya genda inoti mwabitanu oya wowe genda uzanira ingurube oya kandi ntabwo nkunda ko amagambo menshi none se sindi inyangamugayo ntabwo nkunda amagambo menshi imbaraga genda uzanira ingurube hari ikibazo nta kibazo sawa gira vuba vuba courage kandi gusa ntuninde gusoma vase ari kubita ari igicucu amagaritasi gusoma vase bari kubita reka nigende uri mu karitasi ariko bashaka hakiri kare bararana urabona
Salama muto. Komera mujyana. Nakomeye. Ukeneye akabenzi? Sha, iyo mwanya urabona ndi mu bintu by'amasuku. Ubu ngubu mu kanya gatoya nazitumije. Natanze komande kwa Mbaraga ngo bazinzanire. Ubu ngubu ndimo ndatunganya kugira ngo zize amasuku yose nayarangije. Ariko ntabwo biri birenze iminota 20. 20 ntabwo iri burenge kabisa. Nzabimire nawe. Ango uragakumbuye. Ndishana hano garuka kuza kuneza imbere wo kabyara. Kene bumeze nabi. Byari nubu cyane. Wa muntu wese umutakabushi. Mukanya kandi burambaraga njyana mukunda cyane. Anzanira inyama nziza. Buriya weho umva ndaje mpite mpamagara burandi kugira ngo banze nagize tuno tuntu tw'udusuku. Niko bimeze. Kandi ntujye kure. Ndi hafi hano. Umbabarire rwose ntujye kure. Umunsi noneho umugore yazinegetse ewana ngomba kuzizana ewana. Mucoma. Tabiteka mpo. Urakwa. Ya. Fata biga no naje kubona. Urakomeye. Nakomeye. Urasa kandi kunyagiriye nyine. Imvura dore inkubiti hano hirya kabisa. Urakomeye. Ewana ndaho. Wa mutwe w'ihene se nakubwira harira. Ihene. Hago se mbeya nani cyokezo kera deda. Hoy. Cyampaye nka dada. Wagize ngo ndabona nta kintu ufite mu bimeze bite. Umugore yazinegetse. Ubu nibwo nyitanga komande. Bagiye kwita bazinzana nado. Mungu kuva agiye hashize iminota 10. Umugore yazinegetse uyu munsi sinzi ko ndogeramo none. De n'amafaranga nari nyakuzaniye wari wayanumye. Ubu ngubu se koko ariko reka menya kubiki. Hoy, ambikira amafaranga ute nanya mufite ho yazana hano ndaza kugaruka. Oya reka mubwire. Iminota ingahe? Icumi n'imike. Iminota 10. Kuko ubu ngubu uri kubona yuko nahangaha ndangije urabona se hadasa neza. Ndabona icyokezo gitunganye naribi mukayima hino kamwe mfata akantu hano hirya ndaje. Umbabarire rwose ntugende ubwo amafaranga nyakubikira ariko nizeye kuri buze. Sawa na. Iminota 10 nge yonyine. Yabana turi kumwe kandi ndanakwemera kabisa. Urakoze cyane. ngo noneho ugiye kwivugisha. Zayakorera hasi mukubitwa n'inkuba ngo ni Mbaraga noneho we. Ubu ndangije gukora amasuku. Ubu yagiye hehe ko? Ubu ngubu iki gitondo ko nari ndamukanye n'imigisha baza no kunyirebera. Ubu ngubu koko mana kugirana n'abari abantu rero gahunda ntibabashe no kuzubahiriza nabyo bigiye kundindiza. Ubu ngubu ngiye kujya mfungura icyokezo ari uko ako ntacyo ubwo harimo n'abayansigiye buriya nayaramukanye niyo natahira aya ngaya nazazimu ejo nta kibazo. Ariko kanze mwere mukinga ngo ni Mbaraga. Yanayikuyeho pe. Ubuse ako ntacyo ubwo ndangije guhanagura kaze nsohoke njye kumureba. Mbaraga umeze gutera akose yewe none se ko mana akose none se gahunda twabanye zirereba dore sangaye zirageze nani ngubu koko ndaguhaye gahunda uri he? Ese ntabwo ambwiye ko ugiye kunzanira ingurube inyama. Dere icyokezo cyambaye ubusa neza nakoze amasuku wagira ngo nibwo ngiye gutangiza icyokezo kandi kimaze imyaka n'imyaka. Uri he? Njyewe se noroye hakosa kandi hakomba undi uzabugira ubwenge rya cyangwa uzamenya kubahiriza gahunda rya
muco navuye hano musigiye amafaranga ngo uzikire inyama akubwiye ko umugore umunsi atazirara inyama zaje cyane zabonetse reka buriya mbanze nkubwize ariko umbwira reka ese si wamaye amafaranga yawe se amafaranga yawe harya ubundi wamaye angahe banasomye akantu urumva ariko ndabyumva 5,000 bitaye none utangiye kwipfumfuruzamo agahumbi konyine inyama zaje cyane ziraza ako si ubundi reka mbanze ya abantu bose ako se wamuga aya naka kabari kawe karana iyi noza yawe irananiwe rwose irananiwe pe urabona zaje inyama ziri buze cyane ziri buze ibi byose ndabinyereka rega kandi rega nshaka inyama nawe ubundi umugira neza rero bura cyaka cyane cyaje rero kangiye umuntu w'umugabo yenda gushima buriya twabanye igihe kinini cyane neza subiza iyo mbonye amafaranga ntamburira inshuti zanjye nanjye urabizi ngo ndagasaba ni ibintu byanjye nta kandi abizi ndibuze ariko rero buriya uri umuntu w'umugabo cyane rwose ngenda kwemera buriya ikintu mushimiye uri umuntu mwiza urazirikana cyane rwose buriya nta kibazo kandi burya kuzirikana ni byiza n'umwene wanyu yagira ikibazo ukamuzirikana buriya iyo neza bazayikwitura kandi kuri iyi si nigira neza wigendera erega mukihindura ntawamenya erega nta muntu umwe wigira rwose kuba warabaye inshuti yanjye ndabigushimira cyane rwose uranda kubaha mu bantu mubaha bose uri uwa mbere rwose muramushimira uri umuntu w'umusaza njya nibuka ahantu hamwe ukuntu wagendaga umfasha nanjye n'iminsi igira nabi agatera nari umugabo ariko bukihindura wabona buriya ntawamenya aho umuntu ejo azaba ageze niyo mpamvu ugomba kubana n'umuntu neza akantu kararyoshye bagire banaguhe n'akandi rwose urakoze cyane bagire baguhe n'akandi wenda nzume amafirigo se niba hari amafirigo baguhe rwose kitabuze nta mafaranga ubungubu niyo twagiye baguhe rwose ariko mwemura umugore n'abana baraho suza yamfura yawe iyo ubaye umugabo ubungubu iwa uzikundana nanjye njya murebaho baraga yesi barakomeye mbese ureba amahoro reka mbanze ndabwize ukuri dore cya gisaza we barakomeye wenda amahoro baraga baramufite ese nsuhuza hanze nsuhuze se ukuma icupa amaguzi ako se mbaraga nguyu yagafashe none se mbaraga ni umusaza ako none se mbaraga munazira ego kine umuntu w'umugabo ukamenyana na mbaraga inshuti yanjye ubu ni inshuti ya mbaraga mbega igihombo ntabwo nabonye ahubwo nagize umugisha none se mbaraga ubwo umusoma none se aba yakiwe se ntabwo twahanye gahunda reba amasaha amageze koko kabyarawe reba ubuze abantu banegereje ku cyokezo uko bangana ubukungu buziranye na mbaraga kuba byarize kunzi ko uri umugabo umenyana n'abantu nk'aba ngaba gutya oya kuba umugabo ntabwo bivuze ngo umenyane na ba none se ndazigeraho nk'uko byara none se bimeze wajyamo
baguhe kaca si rega naje no kuguhiga nakubuze reba icyo nakuririye reba mvuye kwa Sebanani nazengurutse hajya aho unyemera agacupa sinajya none se ubu ngubu nagurisha itungo ryanjye n'ubusa ko nagira ngo mbigurishe ngure agacupa none nkaba mbonye umuntu ungurira icupa ni ibiki n'abandi ariko reka mubwize ukuri buriya rero nubwo inshuti n'ambaraga baraga n'umuntu w'umugabo reka mbaze mubwire reka buriya reka mubwire muco manyumva ya mu kazi baguhe icupa ugenda unywa wenda zari icupa se ubundi iri ngiri ndareba se cyangwa iri ryanjye cyangwa se buretse ngo uzanye amatiku yawe baraga none se ubu afite amatiku tubanze tuvugane nawe tubanze amatiku tubanze tuvugane uyu mugabo agira amatiku iyo agira amatiku ndamuha wumva se nyine amatiku yawe ndayanze ndeka ko se wumva nyine icupa ryanjye oya umva njye nawe ko twahanye gahunda ngo ugiye kunzanira imari rebana amasaha ageze muco manyumva itiko ryawe ni none se ubwo bintu wese kuca Mbaraga yewe mbaraga akari mbaraga mbaraga yewe komera Muriho? komera Yego yego. urakomeye Yego yego. namahoro Yego. yego Nari nafashe akaraka hano. none se uri guhinga uri gutera Ubu bari ubwo ndi kugenda nyine nkubita bino binombo. usuni kuzamuka Ye. byose bintu ufite ni N'imbuto nyine ndi kugenda nzishyiramo. seba ibi ni ibiki hano Ni igihe cy'ihinga cy'isoya. ibyo ni soya Buturi gutera isoya. nese bayitera bakoza amabimbara Oya nyine ndi kugenda nkubita ibinombori. Nkagenda nkubita ibinombori mbikubita. kuri kudedere uretse ngwere none si iki kintu wakoze ni iki hano Oya ubu nibwo ndi kube. Guhinga nduwa. okay Nakoranye n'abagorono. nagize amahirwe ndakubonye ko bite byagenze bite Yewe mugabo. Abeje ubyihorera. Byagute. se nta gahunda twahanyera se waje kunyirebera mu kazi kanjye ara kucyokeza none bimeze bite Ubwo rero uyu muntu yampaye ikiraka. Uwo muterere ndavuga inti reka nkora kano karaka. Yahijya se mwari mura? Madame arakomeye yari yampaye ikiraka mbura ukuntu nahagera nta muntu. none se njye nawe gahunda twahanye zimeze gutyo ko nakubuze Warambuze. Ntureze ko nabonye ikindi kiraka. ese ko wari wambwiye ko Gusa nta wundi muntu wahahaye se. hahaye Ngo nzaze nawe mpahinga. se gahunda njye nawe dufitanye uraziyobera Ubu ngubu nsigaye mpingira amafaranga. Sigaye mpingira amafaranga nkemera nkakora. none se ariko reka nkubwire ko tujye oya Ako madamu wawe yari yambwiye ngo wa mugabo we nawe ibyo ntago ari none se ubu ngubu ko ari wambwiye ngo uraje uhita utebuka sinjye uwundi waje kundeba anzaniye nkamubwira ntabwo mbyakira mfite uwo nahaye gahunda ariko wa mugabo nkubaze abapagazi ko twago murabona mukabona imishike yose ari njye uzayihinga. Ubu birasaba ngo biransaba ngo mbanze mpinga hanga nimara kuhahinga nzajye gushaka n'ahandi. Ubu ngubu mfati iwawe kandi we nta nubwo ujya utanga va. reka mbanze ngo usibye byo kumbwira ngo guhinga
buriya ibintu byo guhinga bigira abo bireba uri kunyumva njye nawe dufitanye gahunda sinzi impamvu utari kuyibuka aha wa mugabo none se ejo uzaba uhari nese umunsi mba nari ku kazi n'iryari umunsi mba nari ku kazi n'iryari buri munsi se ntuba uhari nyine njyewe mba mpari none se kumva ngo ejo nzaba mpari zahagere se zahagere hari agakoma se hari agakoma mu rugo hari agakoma mu rugo kwa systeme werutse no gukoresha ubukwe ntiwambwira kwa systeme turakanywa ndavuga agahoze ako wa mugabo nawe uri indyarya ntabwo ndi indyarya oya usibye n'indyarya uri biriya uvuga urambaza ibyo gushyira muri uwo mufuka wawe gahunda twahanye warazubahiriza sinzi ukomeza ese suzi ukomeza waranahagaze ariko nyumva abanza unyumve rega nshaka kugenda kandi twahanye gahunda kandi nyamara wa mugabo ubu ngubu kwansaba avansi yo nyiguha none se ko ntawe wampaye nyine none se kuki utagerageza ngo wubahirize gahunda twahanye none se uzahahe n'abandi none se kuri uzi ikiraka nanjye hano nkiri gukora mu biraka ariko twavuganye ko hari ibyo ugiye kunzanira warabizi cyangwa wese ujya mu bindi nahise yewe umva wa mugabo nta gapira mu rugo ufite wincira agapira ava wa mugabo wincira agapira ariko umva kuntu bimeze hajya gahunda ngo ni yabo twavuganye ko ugiye kunzanira ingurube nsanze bari mu kazi wambwiye ko ugiye kunzanira ingurube ndategereza haza n'undi mugabo ushaka isoko nanga kuri mu nabani imbaraga umwe wahajya hakujya ariko byageze burya hari umugabo wagize cyabanguriye icupa amaze kungurira icupa nyakugurwa buje wese wari uyemerewe ko waje kuma gahunda roje ubwo amanguriye icupa iby'ingurube ubiri mu kiraro akoreka oya ubiri no mu kiraro reka nkubwize iri mu kiraro pe ingurube njyewe mfite ubundi woroye rya oya njyewe buriya warabimbwiye nsigara oya mfite ingurube nyinshi buri umworozi oya njyewe oya byose ni ikibazo gukorera amafaranga reka tugomba gukora akazi tugakora akazi tugashishikarira gukora kumvikana nta magambo menshi ufite ingurube unzanira ingurube irahari none se nta kuntu wakwijijisha ukaba ukarambitse agasuka ukayinzanira ndetse ubundi wageze muri masangahera ibyo ntibikureba ahubwo ejo uraba uhari nkakuzanira ingurube nyishaka uyu munsi urashaka ingurube uno munsi ese naho se niwe bahinze ni wowe naho uhinga utabataba gutya nk'ingurube yagiye ishinga iminwa mu byondo umuntu w'umugabo ariko mbaraga narago ese ko wagira ngo harakomeye kandi harimo ariko sha abantu mudahinga murashoboye inganumveho mbabarira hako se ngaho gumana imirimo yawe ariko bazume gahunda ifatika iyo ngurube se ndayizana mu kanya ndaba ngeze mu rugo haruguru ku kabari uri umunyamitwe ntabwo ndi umunyamitwe nese ubu igihe gishize kingana ariko ubu niyi ndi mpozaho ngo nkuzanire ingurube ko nta vase wampaye buri munsi ninkuzanira ingurube umuntu ntagurisha gumana ibyawe oya ndayizana oya ndibuye reka njya guhamagara izindi mfite amafaranga yanjye oya wowe kabyarawe ndayizana ubwo gumana ibyawe oya nibutse n'ubukene mfite ndayizana umva nkubwire gumana ingurube yawe nanjye mfite amafaranga yanjye mfite n'abampa izindi reka njye no kuzireba kwanza wowe none suragiye none ntagenda njye mfite ayanjye do reba ikosa biba bibyimbye agira ngo uza unsafarika aho ngaho ufite gahunda
hano ubwo uhari. Genda ufite abura agurana bugende. Wabona ari n'ibyo wiba atari ibyo woroye. Ubundi nkamwe mwambara gutya simba cyema ngo umuntu wiyorereye yambara gutya. Noneho mwe mwambara neza ni mwebwe. Sha umva ibya ntabwo ari sasa. Umva nzibashya musanga mu kabari vuga ngo uri umugabo. Genda nyine genda. Umugabo rero. Yari yasura y'abagabo. Sawa nyine. Akagabo ari ku bundi tora kambuzi ku nkeke ubundi iyo ngurube simperuka woroye ingurube ubundi cicucu gusa wazoroye muzawe ra nimuzanire ingurube ngiye kuzafata ingurube ye muri cya kiraro nyibage nyimuhe kandi abari unayibaga anayicuruza mvuzi ku nkeke ingurube nzi buriya nuko ngeyo iyo mbuzi ikintu buriya ndagisoza hakoreka nkubwire nokuri kabisa uri kuyibona ryamukuri ratinda nirihera bara akira buriya ndi umworozi ndumva wewe ziko nanjye no kuzirya zeze ingurube nziza terura akoze oya hago nayishoboye reba si nyama yewe wabonye mungu wanje wabonye inyama nziza iciro umva mungu biciro bahita bagishyira kuri 3 ariko reka nkubwire nuko zamanda kugurira ka bavuga ngo ndakugurira ka nuko unzaniye inyama nziza sha rwose nakubeshye waranindi yari oya buriya ngiye iyo mbuzi ikintu ndagisoza buri munsi wanyishuzaga ingurube nginda yiza gusa wenda nuko burya nyine iyo umuntu agize ikintu akora agasa nk'utindamo urumva urihangana akora ibintu byiza iyo umuntu itonze akora ibintu neza wari warakaye wari warakaye ariko buriya ubutaha ukita ucishaho kandi nzana ingurube nziza urabona ko ari inyama abahungu bagira abana batazi kubaga abana batazi kuzibaga neza sinakubwira mfite umugabo Mbaraga uri imbaraga oya rwose imbaraga nuri umutwe ubu bakabakita akabenzi nikagiye wakabaza nako kagihumeka ni akabenzi genda umukozi yega mbaraga ako harya uri imbaraga kiraremereye sinakubwiye ni njye mfite ingurube nziza ingurube wamu mbarira rero mbarira genda umfimira ku biro nyishyure mubarira ku biro kwa kundi twavuganye sawa ako ibiro 5 n'inusu ubwo nibi ngibi umutwe wonyine ariko reka nkubwire tayari rwose reka nkwereke ako kubera ko wantindiye nawe ahubwo nidusanga ifite nk'ibiro bingahe nishyuye idene urangurira nk'icupa shamba noro yashaje ubyihorera nyishyura ahubwo ngirira bwangu urabona ko njyemo nk'ibiro 2 oya tebuka nta kibazo ndaje nkwishyure reka mbanze ntunganye zino zo ku ruhande ndakwishyura oya mpa amafaranga muco
ndabera amafaranga Mwishyura? nyishyura nyishyura ndakwishyura kuri telefone sifite nimero yawe se ndakwishyura kuri telefone hari ikibazo nta kibazo mbo amaseni sawa okay Mbaraga Mr. Mbaraga Mbaraga aha mbo ubwo ndakwishyura ngahe urayazana nyine ibihumbi 50 si biro 50 reka ngwende ubwo nija ese ariko nawe rwose akoze igihe turi kumwe igihe urashaka igihe turi kumwe tuvuga tuti urampera kuri 2 tukavugana ku cyatanu ubu ngubu iminsi ishize ubwo sinayigaburira gase ariko iminsi ishize reka nkubwiye iminsi ishize uragira ngo nkuremo injungu ariko naragutumye n'uwaje mikino ariko reka nkwereke reba kabisa wabanye imisokoro nyine ariko reka ngugire inama muri mu bihumbi 50 wasizemo 3 amafaranga kirikero abana kuyagabanya nene Mbaraga kuyagabanya kirasa ni igihumbi cyo ni igihumbi inoshyiramo 3 bara kimwe n'amafaranga barandaje reka nihagarike kandi ntacyo ndasoma zanira agacupa aho mbe nisomera umva bakagumera bakumere noneho nizere ko yazizanye ewa ngo atazizanye nuguhitama yanjye mucamo nizi kabisa abona none ni byiza narinzi ko utazizanye narinje nje gukotsa buriya umubwira ukuri buriya burya amasuku burya nabibonye nicyo kintu gitinda ariko uyu muntu nawe isuku burya ufite isuku ibintu ukora bimeze neza wana ko ibintu byose bikeye urabibona ari ahantu yirambitse kabisa ari muco iki cyose nangahe iki ngiki ari nagusigiye ako ntabwo twajumuza nangahe turakubite ku munzani koya gendo cyose nyiterure cyose wagira ngo reba do hano wagira bashyizeho n'ikirungo ikirungo noneho umugore uyu munsi arandaza he wagira ngo bashyizeho ikirungo nirota ubu nagize gutyo haza umutuku nguyu noneho umugore uyu munsi si noneho dore umuto pimira vuba oya umutwe simushaka ndabona gifite amabinga ariko nshaka kino reba itama gifite muco reba nshaka kino itakose cyose pima vuba amafaranga wasize ni makeya ndakongera ariko we gipima ibivamo byose ndakijyana kabisa pima amafaranga ngaya amafaranga ngaya nyama pima nyama we mucoma pima nyama amafaranga nkongera nawe ufite umuhungu hano nkongera amafaranga uyu nguyu ibiro 8 ibiro 8 kubumbwira ugurishura ibiro 8 turata dufata 8 dukube amafaranga 3,000 kuko ikiro ni 3,000 noneho ubwo ayo turi bubone turakora amafaranga wansi tubyumvikane gabanya ikiro ndaguhera 2 cyose nyitwara nari kabaza pima mbona ukuvuga ngo urama amafaranga 24 amafaranga ngaya akira amafaranga fata amafaranga wewe pima ashyira mu hariya wowe umunsi noneho umugore kabisa harimo n'iza 5 kambanze mbarira nimugoroba uze reka mbanze mbarira hagaragara cyotse ebana barazana ikaze ya mitsingi reka mbanze mbarira ahantu hazima kugira ngo amafaranga utama makeya katurebe kiravuba rwose imwe kabiri mbo akoze ko mbonana ako ni meshi wibuka ko nagusigiye nanda aho gurangarurira uratwara izindi bibuye ntagaruri ubwo se nasomereza reka mbanze mbare rimwe kabiri bara rwose we shyira mu kantu vumereza hano nyamanware kiri umugore ubwo biruzuye mbo sasa rero mbega ikintu muco umunsi wanda kwemeye baguha akantu nawe nta kibazo naribi rwose kaza nkwereke naribi rwose ubundi tugomba kuzigukira hariya neza nimugoroba uraza igisafuriya rwose uzikarange neza hari akantu abana banje umunsi bafutanirize kabisa we pima vuba ngende
wabonye 22 bita tugiye hari ikibazo reka tukaza tujyane tukaza tujyane tuzana akamvirope gira vuba rwose bwira wa muntu agwa akamvirope uzane hano wowe turagushishikariza gukora kuri subscribe hano kuri Hakizimana TV. Nshuti zacu turabinginze nimudushyigikire namwe Uwiteka azakomeza kubaha umugisha. Nukuri komeza gukurikirana kandi turagushimira wo gukomeza kudukurikira hano kuri YouTube channel. Nukuri turabishimiye cyane. Turabakunda natwe tuzi ko mudahwema kudukurikirana. Nukuri Imana ikomeze kubaha umugisha kandi nukuri natwe ibyo mutwifuriza natwe nibyo tubifuriza kugira ngo natwe tuzamuke. Dukomeza gukora kuri subscribe no kuri like kandi tugomeza gukunda nuko bukeye nuko bwije nukuri turabibashimiye cyane.